Muraho. My name Muraho, amazina yanjye ni Gariyane, ninjye washinze ikigo cy'imikino n'isomero rusange Twiga Dukina. Twiga Dukina bisobanura ko iyo dukina tuba tuniga. Ibintu byose bibera hano muri iki kigo bijyanye n'imikino. Dukiniramo imbere, tugakinira no hanze. Ibyo dukora byose bigamije gukangura imikurire y'abana, urubyiruko n'abakuze, kubera ko imikino ikangura ubwonko, ifungura ubwonko, ikagufasha gutekereza byagutse. Play is brain stimulating. It opens your mind. It helps you to think wider. I believe that Nizera ko iyo abantu bakina bunguka ubumenyi bwinshi cyane. Ushobora gutekereza nko gusabana mu ndimi, kuguma hamwe no kwita ku kintu, guhanga udushya, gutekereza byimbitse cyangwa ubusesenguzi, ubushishozi, gukemura no gukemura amakimbirane. Mu mitekerereze yanjye, imikino ni inzira yo kwiga uko tubaho mu buzima, yaba ku bana ndetse n'abakuze. Uretse ibyo kandi, imikino iteza imbere ubumenyi bwose umuntu akenera mu buzima. Imikino itegura abana kuziga neza. Mu mikino abana bunguka ubumenyi nk'urufatiro rwo kwiga neza. Twavuga kwagura ibyiyumviro by'umubiri, kumenya gukoresha ingingo nini n'into no guhuza amaso n'intoki. Ifasha kandi guhuza imikoranire myiza hagati y'igice cy'iburyo n'icy'ibumoso by'ubwonko. Ibi byose rero biba ari ngombwa kugira ngo umwana atsinde mu ishuri. Bizafasha umwana kuba umunyeshuri mwiza, umusomyi mwiza ndetse n'umwanditsi mwiza. Ikigo cyacu giherereye mu Murenge wa Shangi, mu Karere ka Nyamasheke. Mu kigo dufite imikino itandukanye. Dufite imikino ishingiye ku musingi wo kwiga, ifasha abana bafite ibibazo bitandukanye mu mashuri abanza igice cya mbere. Dufite imikino y'abakuze, ku bantu bakuze bashaka kwiga kwandika, gusoma Ikinyarwanda cyangwa se abashaka kwiga kuvuga Icyongereza. Buri wa gatandatu dukora siporo n'imikino ku bana bose bo mu murenge. Abana bashobora guhitamo imikino yose itandukanye, kandi muri iyo mikino bakuramo ubumenyi bwose twavuze mbere.